Twongeye kubasuhuza abakunzi bakurikira bishya byiza umunsi ku wundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Niba utarakora subscribe, nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ugakomeza kubana natwe umunsi ku wundi tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Tugiye kubagezaho inzu 10 zihenze cyane muri iyi si ya Rurema tutuyemo. Abahanga bavuga yuko iyo ukeneye ikintu cyiza uguheba cyangwa ugahendwa. Niyo mpamvu n'abandi bahanga bavuze yuko ukeneye kubaho igihe kirekire kandi ubayeho neza nta kindi kintu ukora uretse kuba nawe washora ibirenze cyangwa ugashora byinshi. Inzu iri ku mwanya wa 10 ni inzu yitwa Ray Brovary Estate, ikaba iri muri miliyoni 95 z'amafaranga ya Amerika. Inzu ifite uburyamo 18 ikagira ubwogero 22. Iyo akaba ari inzu turi kukwereka, ikaba iri ku madolari ya Amerika miliyoni 95. Bitewe n'uko ubukungu bwagiye buhananuka cyane cyane mu bihugu bigiye bitandukanye n'ahantu bitageze, iyi nzu ubundi yari iri muri miliyoni 125 z'amadolari, iza kuza kugenda imanuka uko iminsi yagendaga itambuka, iza kuza kugera kuri miliyoni 95 z'amadolari ya Amerika. Inzu iri ku mwanya wa 9 ni inzu yitwa Silicon Valley Mansion, ikaba iri muri miliyoni 100 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu nayo igomba kuba yabamo umuryango umwe, ikaba yubatse mu gihugu cya Amerika. Iyi nzu ifite uburyamo 5 ikagira ubwogero 9. Ku mwanya wa 8 iyo nzu ikaba yitwa Fruit Rays, ikaba iri muri miliyoni 125 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu ifite uburyamo 15. Umwanditsi wakoze ubushakashatsi kuri iyi nzu ntago yigeze atangaza ubwogero iyi nzu yaba ifite. Inzu iri ku mwanya wa 7 ni inzu yitwa The Manor, iri muri miliyoni 150 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu ifite ibyumba 123. Inzu iri ku mwanya wa 6 ni inzu yitwa Pinacle, ikaba iri muri miliyoni 155 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu irihariye kubera impamvu ebyiri. Iyi nzu ifite intebe y'umuntu ku giti cye, ni nayo nzu iri ku rutonde rwa mbere ikaba yitirirwa izina ry'ibiryo cyangwa ibyo kurya. Inzu iri ku mwanya wa 6 ni inzu iri muri miliyoni 161, ikaba ifite uburyamo 10, ikaba iri muri Victoriaville. Iyi nzu ifite ahantu hihariye ho kuba warebera filime. Iyi nzu ikaba ifite uburyo buri cyumba cyose cyangwa buri muryango wose ushobora kwinjiramo ushobora guhita uhura na pisine, ku buryo utapfa guhura n'icyitwa urusaku ku buryo bworoshye. Ni inzu nziza cyane kubera ko mu gihe wagiye kuyiruhukiramo ntabwo wakugera wumva urusaku na rumwe, niyo haba hari umuntu waza akavuza induru imbere y'umuryango. Iyi nzu ifite ubushobozi bwo kuba yasubiza y'amajwi yose ari hanze, ku buryo abantu benshi cyane bavuga ko ari inzu iteye ubwoba bitewe n'ukuntu utapfa kumva ijwi na rimwe riturutse hanze. Inzu iri ku mwanya wa 4 ni inzu yitwa The Highest Mansion, ikaba iri muri miliyoni 150 z'amadolari ya Amerika. Inzu ifite ubwogero 3, hamwe twita pisine cyangwa hamwe hashobora kubera imikino yo koga, hahandi ushobora kujyana n'umukunzi wawe mukajya mwoga mutanguranwa kujya hakurya mugaruka hakuno. Akaba ari inzu abantu benshi cyane babuze ko ushobora no kujya na n'umukunzi wawe muri honeymoon cyangwa mu gihe cy'urukundo. Iyi nzu ikaba ifite ibyumba 29. Inzu ifite ahantu ushobora kurebera filime yubashye cyane, ku buryo iyo urimo urareba filime uba umeze nk'aho abakinnyi bakuri iruhande cyangwa bari imbere yawe. Iyi nzu ikaba ifite n'ubundi bushobozi bwo kuba wakumva indirimbo za disco, ahandi abantu baririmba cyangwa abantu bari kuziririmba nk'aya ndirimbo ya Jimmy Tuzi cyane baba bameze nk'aho bari kukunyura imbere. Inzu iri ku mwanya wa 3 ni inzu yitwa The Firefield Pound, iyi nzu ikaba iri muri miliyoni 198 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu ikaba ifite ikibuga cya basket, ifite ikibuga cyo kunyererezaho umupira, ikaba ifite metero kare 66,000. Inzu iri ku mwanya wa 2 ni inzu yitwa Ville Leopardo, 736,000 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu yo iratangaje cyane rwose.
Iyi nzu yubatswe n'umwami Leopold mu mwaka w'1902. Iyi nzu iherereye Riviera mu gihugu cy'Ubufaransa, yaguzwe n'umuherwe Procor Horlovo, umukire cyane yatakaje miliyoni kubera ihungabana ry'ubukungu riherutse. Iyi nzu ifite ibyumba 19 byo kuraramo. Iyi nzu bakaba bavuga ko ari imwe mu nzu ushobora kujya koteramo akazuba mu gihe turi mu gihe cy'izuba cyane, kuko ifite jaride cyangwa garden ushobora kuba wakwicaramo igihe icyo ari cyo cyose, kubera ko ni jaride itagerwamo n'izuba. Ni jaride igihe wicayemo ukumva ushaka ubushyuhe cyangwa ubukonje, ifite uburyo ibiguhereza bitakugoye. Ifite buto cyangwa icyo twakwita telekomande. Twabibusaga yuko iyi ni wa mwanya mwategereje tuzabagezaho inzu iri ku mwanya wa mbere, akaba ari inzu yitwa Antilla, ikaba iri mu gihugu cy'Ubuhinde, ikaba iri muri miliyoni 1,000,000 z'amadolari ya Amerika. Iyi nzu ikaba ifite amagorofa 27, igaragaramo amagorofa 6 ya parikingi, urwego rw'ubuzima. Iyi nzu ifite agashya gakomeye cyane. Iyi nzu ikaba ifite icyumba cya barafu, icyumba kimeze nk'aho ari fridge cyangwa firigo. Ni icyumba gihora gifite barafu ku buryo mu gihe ushyushye ushobora kwinjiramo ubushyuhe bwose wari ufite bugahita bushira nk'ako kanya. Iyi nzu ikaba ifite amagorofa menshi, ibyumba byo kuryamamo, ikaba ifite ikibuga cy'umupira n'ubusitani bw'amagorofa 4. Iyi nzu uburyo yubatsemo ni uburyo bushingiye ku mico y'Abahinde. Uburyo Abahinde bubakamo murabizi cyane cyane, n'abantu bakunze kubaka amataje ku buryo bakunze kuyabanamo n'imiryango yabo. Iyi nzu ifite ubundi bushya butangaje. Buri gorofa igiye ifite uburyo yubatsemo bwihariye n'ibishushanyo bigiye bitangaje bigiye biri muri iyi nzu, ku buryo ushobora kubona igishushanyo ukagira ngo ni umuntu wa nyawo, cyangwa icyo gishushanyo ni icyanya cyo kiri Rio. Handa abazungu bahagera bagatangara, ukajya avuga ngo wow, it's Rio. Kumva aratangaye cyane. Reka nongere ngushimiye cyane wowe wakoze subscribe kuri channel yacu ya Bishya Byiza. Nawe niba utarakora subscribe, nta kindi kintu usabwa ni ukora ku ijambo ryanditseho subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo uzaze ubona amakuru yacu uri mu ba mbere. Tubagezaho amakuru agiye atandukanye: imikino, urukundo, politike, ubuhinzi. Reka ngushimire wowe tubana umunsi ku wundi, naho utaha.